Akarere ka Huye ni kamwe mu turere tuza ku isonga mu kwesa imihigo. Ibi byose kabigeraho ku bufatanye n'ihuriro ry'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ari ryo JAF cyangwa se Joint Action Development Forum. Mu gutaha no kwishimira ibyagezweho mu mwaka wa 2022-2023, ubuyobozi bw'akarere ka Huye kufatanya n'ihuriro ry'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'aka karere bateguye icyumweru cyahariwe imurikabikorwa ry'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere. Ibyo ni mu rwego rwo kumurika no kurebera hamwe uruhare rwa JAF mu rugamba rwo kurwanya ubukene mu buryo burambye umuturage abigizemo uruhare. Iki cyumweru cyahariwe imurikabikorwa gutaha no kwishimira ibyagezweho 2022-2023 cyabaye kuva tariki 21 kugeza tariki 26 Kamena 2023. Aha abafatanyabikorwa b'akarere batandukanye baritabiriye maze buri wese ahabwa umwanya wo kumurika ibikorwa bye ndetse agaragaza uruhare rwe mu iterambere ry'aka karere n'igihugu muri rusange. Imurikabikorwa ryiza tuzaba turi kumwe kandi tuzabasura mwese kandi twizeye ko muzabonamo umusaruro ndetse n'abafatanyabikorwa kandi beza kandi benshi biteguye gufatanya namwe mu bikorwa byiza mukora. Kandi ubufatanye mwagize kuko byatumye n'umwaka ushize kugira ngo twakwishimira ko n'akarere twateye intambwe tukaba umwanya wa kabiri kwesa imihigo mu turere twose tugize igihugu. Ubu ni uguharanira rero kuza ku isonga kandi hamwe n'izi mbaraga zanyu mwese twizeye ko bizashoboka. Mu by'ukuri iki cyumweru cy'umufatanyabikorwa mu iterambere ni icyumweru cy'imurikabikorwa, aho tuzana n'abafatanyabikorwa umuturage dufasha kugira ngo agere ku iterambere rirambye kandi n'ababigizemo uruhare tukaza bakagaragaza ibyo bagezeho bakishimira ibyo twagezeho ndetse ni n'umwanya nanone wo kurebera hamwe bagasubiza amaso inyuma bakareba aho bitagenze neza kugira ngo tubishakire hamwe umuti. Ni nayo mpamvu abafatanyabikorwa twese twegerana tugasangira ubunararibonye. Uwagize ibikorwa byiza yagezeho, wagize ibikorwa by'indashyikirwa tukamwigiraho, ndetse n'uwagize ingorane cyangwa se imbogamizi yagiye ahura nazo mu ishyirwa mu bikorwa bya gahunda rye y'umwaka wose nawe tukabiganiraho, abandi bakamufasha kumugira inama no kumuha ibindi bitekerezo byatuma arushaho gukora neza umwaka ukurikiyeho. Uruhare rw'abafatanyabikorwa mu iterambere bagira mu iterambere ry'akarere aho tugeze, ndetse no kubashimira ko buri mwaka dufatanya gutegura iki gikorwa kugira ngo twese nk'uko tubizi dufite inshingano zo gusobanurira abaturage ibyo dukora. Ni nabwo buryo bwo gukomeza kwereka imiyoborere ishingiye ku muturage kugira ngo twese ibyo dukora tujye tugira umwanya tubimurikira umuturage atugaragarize ibigenda neza, ibyo bishimira ariko n'ibyo twakoze tubashe kubyishimira ariko no kubibamurikira. Tangiye ihuriro ry'abafatanyabikorwa mu iterambere mu karere ka Huye rifite insanganyamatsiko ridusaba kugira ubufatanye mu kurwanya ubukene mu buryo burambye ariko n'umuturage abigizemo uruhare. Ni gahunda mu by'ukuri gahunda igihugu gifite natwe nk'akarere ni uko twashyira imbaraga mu kurwanya ubukene mu baturage. Usibye ibi bikorwa kandi ubuyobozi bw'akarere ka Huye bufatanyije n'abafatanyabikorwa banyuranye bafashije abaturage kwivana mu bukene binyuze mu mishinga inyuranye, aho bamwe bashyigikiwe mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi, ubucuruzi n'indi mishinga ibyara inyungu. Noroye ingurube 5, inkoko ubuzihari ni 150. Twakoranye n'umushinga wa Duhamike udufata nk'abagenerwa bikorwa, batwitaho baduha amahugurwa, batwigisha ku cyororo cyiza cy'ingurube, banatwihugurira ibijyanye no korora inkoko. Kubw'amahugurwa nari impawe rero nahise nyashyira mu bikorwa ndagerageza. Ubwo nibwo wumva ngeze kuri ubu bworozi bingana uku nguku. Mbikesha Duhamike yampaye amahugurwa ariko yaranatworoje, natwe tugenda tworoza abandi dukomerezaho tugenda twongera. Ibi byose tubikesha Paul Kagame, uwudushakira umutekano, we wemera abafatanyabikorwa bakaza mu gihugu cyacu kubw'umutekano buhari bakahakorera bisanzuye. Niwe tubikesha Muzehe Paul wacu. Niyo mpamvu ahangaha mpagaze ahangaha mushima nk'umugore aho navuye n'aho ngeze ubu. Niwe mbishimira, numva ariwe byishimo byanjye kugeza kuri iyi saha, numva mu buzima bwanjye rwose yatubereye nk'Imana. Duhamike adirikaba ari umuryango nyarwanda. Duhamike bivuga duharanira amajyambere y'icyaro.
nk'uko izina ribivuga rero dukorana n'abaturage cyane cyane abatuye mu cyaro kugira ngo tubafashe gutera imbere ku bw'ibyo rero dutanga amatungo magufi yiganjemo ingurube ku bw'umusaruro wayo kuko yororoka vuba ndetse agatanga n'ifumbire abaturage bagashobora gufumbira bwa butaka ni koperative ya mbere muhinzi imbazi ifite intego cyane cyane mu gihingwa cy'ibigori ni n'imboga kwango duhinga ibigori n'imboga ukuvanga ni igitekerezo hashyizwe hamwe abanyamuryango bishyira hamwe kugira ngo babashe neza kunoza umusaruro mu bwiza no mu bwishi ubuhinzi bw'imboga icyambere ni ukubasha kwita ku muryango umuryango iyo wabashije kubona ikiribwa cy'imboga ubasha kubaho neza kandi tukageza guhinga neza kugira ngo tubashe no gusagurira isoko amahugurwa twatwara yabonye kuko muri koperative yacu hari imishinga ituba hafi ikadukurikirana tubagwa mu mushinga wa Fatima Fatima ni ihuriro ry'abahinzi n'amasoko rishyirwa mu bikorwa na rwari ifashijwe n'umushinga ifashijwe na PAM bikadufasha mukunoza neza inombero mukunoza neza umusaruro wacu mu bwiza no mu bwishi ukuvuga ngo rwari idukurikirana mu buhinzi iduhuza n'amasoko kandi kaduhuza n'amasoko manini noneho tukabasha kugera ku musaruro mwiza gutangira duhinga dutangira dutegura ubutaka duhinga dushyiramo imbuto ikadufasha mu kuduhugura gutera imbuto neza gushaka ifumbire ndetse no gushaka n'amasoko cyane cyane ngo ku gihingwa cy'ibigori iduhuza n'isoko rinini rya IF na YAGC n'andi masoko manini ndetse ikanadushishikariza kuba mu bwishingizi igihingwa cyacu kikaba mu bwishingizi tugahinga mu buryo bukurikirana tugakuramo ibigori duhinga imboga ni nayo intego yacu nka koperative ya mbere muhinzi mbazi ibyo byose tubikesha Perezida wa Repubulika udufasha kutuzanira imishinga nka PAM PAM ikabasha kwegera imishinga nka rwari yegera abaturage yegera abahinzi bakabasha kudushishikariza guhinga neza kugira ngo tugere ku bwiza no ku bwishi maze tubashe gusagurira isoko amazina yange nitwa Sophie Iradukunda nkora nk'umu field officer muri projet ya FTMA Farmer to Market Alliance hano mu karere ka Huye n'umuryango nyarwanda ugamije kuzahura ibyaro cyangwa se guteza imbere icyaro by'umwihariko ubwo ndavuga no muri kano karere ka Huye turimo tubikora mu buhinzi dufatanyije n'amakoperative agiye atandukanye ahinga ibihingwa bitandukanye tuyateza imbere tuzamura umusaruro wabo mu bwinshi ndetse no mu bwiza a projet map itaradufata twari dukenye duca inshuro dutunzwe no guhingira amafaranga iyi nka rero a projet map imaze kuduha amatungo magufiya yaje kongerera dutekerereza ibona ifumbire idahagije yari ihene gusa ubwo rero barangije rero baduha n'inka baduha inka noneho turakora tubona ifumbire ihagije turahinga batwigiye badujyana mu mahugurwa batwigisha uko bahinga kijyambere batwigisha uko bahinga bateza ifumbire tubasha kweza imyaka ibijumba ibigori imyumbati tubasha kwihaza mu biribwa umugore wa hano muri uyu murenge wa Kinazi utarabashije kubona inkunga inshuro nyinshi ubusanga akenshi yigunze nta kintu ashoboye gukora yibera mu rugo nkatwe rero babashije gufata ubona ko twamenye ubwenge baduhaye n'inkunga yo ku y'igishoro cyo gucuruza ubu turacuruza baduhaye umuntu umwe muri koperative 150 twongera igishoro twari dufite turacuruza ubu tubasha kubona menerivare y'abana biga ku ishuri tukabona amakayi y'abana iyo ducuruje tukunguka twishyura mituweli ubu ngubu twarangije kwishyura mituweli y'uyu mwaka
aba bafatanyabikorwa bagize uruhare rukomeye mu iterambere ry'akarere. Nk'urugero ku nkunga ya World Vision, Duhamik Adri ifatanije n'akarere boroje bamwe mu baturage amatungo magufi arimo ingurube za kijyambere n'inkoko mu mirenge itandukanye y'aka karere. Aba baturage kandi begerejwe ibagiro ribagirwamo amatungo magufi. Nk'abantu mpagarariye ndi perezida w'iyi koperative bita Kowaboma, koperative y'ubworozi bw'ingurube bugamije isoko n'ibagiro imaraba. Umuterankunga wa koperative yacu ni Nawa Division na Duhamik Adri, nibo baduteye inkunga yo kudufasha, baduteye inkunga kutubakira iri bagiro. Turafite ingufu, turabanyamuryango twumvikana, tuzageza kukibungabunga ku buryo n'uwo tuzasiga azasigara abona nta kibazo. Abaturage bari mu cyiciro cy'abakene bafashijwe kwikura mu bukene, ahanini bahindurirwa imyumvire binyuze mu mahugurwa n'izindi nyunganizi zitandukanye. Ibi byose akarere kabigezeho ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye barimo Association Mwana Ukundwa. Iyi gahunda yahinduka kuri wikire sagira gahunda ikomeye yo gufasha umufatanyabikorwa yuko akwiriye kugira itsinda barirwamo, itsinda ry'iterambere. Uyu munsi rero ko ari uw'ibyishimo ntabwo twavuga byinshi. Igisigaye ni icyo dukuyemo uyu munsi. Ni ukuvuga ngo mwese mureke twiyemeze tube abafatanyabikorwa mu iterambere, abafatanyabikorwa mu kurwanya ubukene, abafatanyabikorwa mu gukora tugahinduka tukigira. Kuko mwabyumvise, intambwe yo kwigira ntabwo ihera ku baguhereza, ahubwo intambwe yo kwigira ihera ku cyemezo wafashe. Ikintu cyagufasha kuva mu bukene, uzegere abafashamyumvire, uzegere ba parasosho, uzegere inzego z'ubuyobozi, hanyuma natwe ubushobozi buzagenda buboneka tubushyiraho bukwiye kuba buke. Umuntu wo mu cyiciro cya mbere byarashobokaga ko yatunga smartphone. Iyi nayiguze mu mafaranga yanjye, nta muterankunga uriho, ahubwo nuko narebye kure mbasha gufunguka mu mutwe. Uyu munsi mpagaze ku maguru yanjye abiri, ndasaba umuyobozi wa Roda rwose ntashidikanya kujya mu cyiciro cya gatatu. Nta pfunwe bindeye, abana banjye bariga. Intumbero yo kwikura mu bukene, gukoresha neza amahirwe Leta y'u Rwanda iba yashatse ikatuzanira abafatanyabikorwa. Akaba ari gahunda rero no gukorana n'abafatanyabikorwa muri uyu murenge akarere. Dufitanye amasezerano n'ubufatanye n'umufatanyabikorwa Association Mwana Ukundwa, nabo bumvise iyi gahunda ndetse bemera ko twafatanya kugira ngo bafashe mu gukurikirana imibereho y'abaturage bahereye ku bufasha n'ubundi basanzwe bahabwa. Noneho tukagenda tureba muri bya byiciro abaturage babashe kubona muri bya bufasha mu myaka yatambutse, nabahe baturage noneho biteguye kuba batera intambwe imbere ibakura mu bukene kugira ngo nabo babashe kuba ba mu byiciro by'abafashwa bajye mu byiciro by'abaturage, navuga ngo bageze igihe cyo kwigira. Ariko tukanareba noneho no muri ba baturage bagiye babona ubufasha bakeneye gukomeza guherekezwa muri iyi myaka ibiri kugira ngo nabo iyi myaka ibiri izaduhe umusaruro, nabo bavuye muri cya cyiciro cy'abaturage bagomba gufashwa, ahubwo noneho bagahera kuri bwa bufasha babonye bakabasha kwiteza imbere. Ni muri iyo ntego rero mu bufatanye n'ibikorwa uyu mushinga ukora, hari abaturage bumvise ubutumwa Guverinoma y'u Rwanda ngira ngo binyuje muri gahunda yo gufasha abatishoboye kwikura mu bukene, nabo babyumvise vuba baravuga ngo twebwe twiteguye kuba twava mu bukene. Baduhuriza hano uyu munsi, twa twabonye abaturage 15 basinye amasezerano ndetse bahabwa n'icyemezo cyo kuvuga ngo twebwe twiyemeje kuva mu bukene, ariko tubona n'abandi 907 bavuga ngo duhereye ku bufasha dusanzwe duhabwa n'imyaka ibiri mwemeye kuduherekeza mu bufatanye n'abafatanyabikorwa, twiyemeje kubukoresha neza kugira ngo noneho izarangire tuvuye mu cyiciro cy'abafashwa, ahubwo natwe tube twajya mu cyiciro cy'abantu bigira ndetse bashobora no kuba bafasha bagenzi babo. Niyo mpamvu rero twahuriye hano muri Murenge wa Ruhashya, ariko ni gahunda urebye ireba akarere kose, ko mu karere ka Huye twari dufite abaturage icyiciro ngirango cya mbere bari mu byiciro by'abatishoboye bafashwa barenga 16,000, hari icyiciro rero cy'abaturage 11,000 tugomba gushyira muri iyi gahunda kugira ngo dufatanye nabo, noneho harebwe uko abo baturage noneho bava muri icyo cyiciro
kugira ngo nabo babashe kuba bava mu bafashwa noneho bagiye mu cyiciro cy'abagomba kuba bagira uko bafashwa. Birumvikana rero abasigaye ni abaturage mu by'ukuri usanga ari abaturage bafite ibibazo byihariye nabyo bikurikiranwa uburwayi budakira, abo ngabo bakaba bakomeza noneho kujya muri gahunda zo gufasha abatishoboye nk'uko twari dusanzwe tubimenyereye, cyangwa se nabo tugakomeza kujya inama uko bwakwiyongera kugira ngo nabo tube twazagira abatera intambwe bava mu bukene. Ubuyobozi bw'iki gihugu bwambereye bambereye umubyeyi ukomeye, baramfasha bampa inkunga, bampaye inka, inka irazingirira umumaro, irororoka ndayikoresha. Urabona ariya mazu nayo nubatse muri iyo. Ikindi iyo nka narituye. Ikindi mfite umwana wanjye w'umwuzukuru wa mbere. Umwuzukuru wanjye wa mbere, imfura y'umwuzukuru. Namuhaye inka, mbega iyo nka yavuyeho inkunga ndamuhariga, ubu yabonye perimi yo gutwara imodoka. Ni imzaro y'iyo nka ya kabiri. Iya gatatu narayituye. Iya kane yarabyaye, mbona inka igize intege nkeya, nanjye ngize intege nke ndayigurisha. Ntangira rero nubaka, kuko nari naragiye ngenda nizigama mu matsinda, ayo mata nayabona amafaranga bayampa nkizigama. Noneho mbona amafaranga rwose, nari narafunguje agatabo ka banke nyabika, mbona amafaranga arafatika, ndavuga nti nta kindi nayakoresha nyubakamo inzu. Ntibyibura ningera kiriya gihe ntakibasha, kandi urabona ko nkuze pe, sinyibasha guhinga cyane, ariko iriya nzu nyikuramo agafaranga kakamfasha. Umuyobozi w'igihugu Paul Kagame aramutsaje ahanga, yewe namushimira, sinzi uburyo namushimira, namuhobera, namushimira, mbese n'ubu uko nsenze mwereka Imana yo mu ijuru kugira ngo ijye mukomeza, mukomereza amaboko kuko yatugiriye neza. Hirya no hino mu mirenge igize akarere ka Huye, abaturage begerejwe amazi meza ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo nka World Vision. Akarere ka Huye kimitse imbere isuku hirya no hino, aho kuri ubu kashyizeho gahunda y'ubukangurambaga ku isuku mu baturage. Iki kijyanye n'isuku tukimakaza mu byo dukora. Icya mbere tugahera aho dukorera, tugahera mu byo dukora, tugahera n'aho dukorera tukabitunganya, ariko na babagenerwa bikorwa bose cyangwa abafatanyabikorwa twese dufite, noneho n'isuku igahera kuri twe, ariko tukanayitoza n'abo bantu bose iteka duhura, tukagira uko tubahindurira imyumvire. Mu by'ukuri isuku nta kindi bisaba, bisaba guhindura imyumvire no kugira ngo tubigire intego, kandi nk'uko dusanzwe tubivuga isuku ni isoko y'ubuzima. Birumvikana uko twakwifuza kurwanya ubukene, abaturage ni ngombwa ko dukemura n'ikibazo cy'umwanda kigenda kigaragara hirya no hino, yaba ari ku baturage, yaba ari ku mubiri, yaba ari mu ngo, yaba abantu bakorera aho batangira serivisi, yaba ari ahahurira abantu benshi. Hari igitondo cy'isuku gikora, ariko hari ibindi bigomba no kugera ku rugo, kugera ku mubiri, kugera ku muntu ku giti cye, ndetse no kugera kuri bafatanyabikorwa bose, kugira ngo ubukangurambaga twese dutangire tubujyanemo, nibwo bushobora kuzagira impinduka nziza bizana. Kandi tunashimira n'itangazamakuru kuko namwe muri mu bafatanyabikorwa mu iterambere, uruhare mugira n'ibi bikorwa tuba tugiye gukora n'ubundi buryo bwo kugira ngo bigaragare. Ntekereza ko buri muntu wese akwiye gutanga umusanzu kugira ngo turebe uko twagira kuri izi ntego nziza zifasha guhindura imyumvire n'imibereho y'abaturage bacu. Mu gusoza icyumweru cyahariwe muri kabikorwa, gutaha no kwishimira ibyagezweho mu mwaka wa 2022-2023 mu karere ka Huye, cyabaye kuva tariki 21 kugeza tariki 26 Kamena 2023, abafatanyabikorwa b'akarere bashimiye uruhare rwabo mu kuzamura imibereho y'abaturage. Ugira Umurera Cyprien, umuyobozi w'ihuriro ry'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Huye, yabasabye gukomeza gushyira imbaraga mu iterambere bafatanya n'abaturage. Abaturage mbere bitwaga nk'abagenerwa bikorwa, ahubwo ubu nabo bakaba barabaye abafatanyabikorwa. Urugamba rwo kurwanya ubukene mu buryo burambye umuturage abigizemo uruhare. Iki bisobanuye uyu munsi batakiri abagenerwa bikorwa, ahubwo bitwa abafatanyabikorwa. Umuturage gufatanya
ntabwo twifuza kuri kugenerwa bikorwa kuba umuntu uzagenerwa ubuziraherezo ahubwo ni umufatanya bikorwa tugafatanya akagira naho yigeze. Umuyobozi wungirije w'ihuriro ry'abikorera mu karere ka Huye PSF avuga ko iyi gahunda y'imurikabikorwa iba ari ingenzi kuko ifasha abaturage gusobanukirwa neza uruhare rw'abafatanyabikorwa b'akarere mu iterambere ryabo. Iki ni igikorwa cyiza, ni igikorwa kiba kizafite n'abaturage akamaro kuko wari umwanya mwiza wo kugira ngo yaba abafatanyabikorwa batandukanye muri domaine zitandukanye bamurike ibyo bakora kugira ngo n'abaturage babone ibikorwa bitandukanye bagenda bakora. Ariko ikindi iyo hari nka Open Day nk'iyi bituma yaba ari n'amakoperative atandukanye cyangwa abantu bakora ibikorwa bitandukanye wari umwanya mwiza wo kugira ngo bimenyekanishe kuko uwasuye aha wese byanze bikunze hari amakuru mashyashya yahabonera. Ibi rero ni igikorwa kiba gifite akamaro yaba ari kubikorera kuko baracuruza hari abazanye ibintu kumurika abacuruje ariko banahakuye na connection nini cyane ku buryo n'uwashaka serivisi imwe mu bizo batanga biba byoroshye kuba wabona aho babari. Ubuyobozi bw'akarere ka Huye bushimira cyane abafatanyabikorwa uruhare rwabo mu iterambere ry'akarere bukabasaba kongera ingufu mu bufatanye kugira ngo akarere kabe ku isonga mu rugamba rw'iterambere. Iki ni igikorwa rero dushyira imbere, ni igikorwa mu by'ukuri cya accountability twebwe tubona nk'igikorwa cy'indashyikirwa kuko buri muntu wese araza akagaragaza ibyo akora, araza akavuga ibyo yagezeho, ibyiza yagezeho, imbaraga yagize, bitabujije ko hari n'abashobora kuvuga ingorane bahuye nazo. Aha rero bari umwanya mwiza kugira ngo dusangire ibyiza byose abantu bose bagezeho ndetse n'ingorane bahuye nazo dufatanye kuzishakira igisubizo kuko turabizi ko umuntu umwe ntiyabasha kwibona igisubizo. Rimwe na rimwe tugeze hano hari igihe asanga ingorane yahuye nazo mwishyira mu bikorwa rya gahunda ze z'umwaka, mu by'ukuri izo ngorane zitari zinakomeye ahubwo abandi bakamufasha kubishakira igisubizo. Iki gikorwa rero cyatekejweho n'akarere n'abafatanyabikorwa aribo bagize ihuriro JAF. Dutekereza yuko abafatanyabikorwa bagomba kugira uruhare mu kwerekana ibyo bakora n'abantu bakabimenya, ariko kandi nanone na rwa ruhare bagiye bagira rukava aha ngaha muri Nexpo ahubwo no kugera aho bakorera kuri tere, ngira ngo mwabyumvise yuko ejo bundi twagiye mu murenge wa Ruhashya aho hagaragaye abaturage bashoboye gutera intambwe. Ibyo rero ni ikigaragara yuko muri gahunda turimo y'urugendo rwo kugira ngo turi mu rwarwamo rwo kurwanya ubukene mu buryo burambye tubifatanyemo n'abafatanyabikorwa. Ngira ngo n'ubutumwa dutanze n'ubwuko ubufatanye bukomeza bukagenda bukwigisha ku buryo imyumvire yari imaze igihe mu baturage bumva ko Leta izabafasha byose, ahubwo tugafatanya guhinduka bakumva yuko impinduka izaza ari uko buri wese yabigizemo uruhare. Icyumweru cyahariwe imurikabikorwa gutaha no kwishimira ibyagezweho mu mwaka wa 2022-2023 mu karere ka Huye cyabaye kuva tariki 21 kugeza tariki 26 Kamena 2023. Iki cyumweru cyari gifite insanganyamatsiko igira iti ihuriro ry'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Huye mu rugamba rwo kurwanya ubukene mu buryo burambye umuturage abigizemo uruhare. Muri iri murikabikorwa kandi abaturage bapimwe indwara zitandura, hatangwa n'ubujyanama mu kuzirinda, bibukijwe uruhare rwabo muri gahunda yo kubyara abo bashoboye kurera kugira ngo babashe kugera ku iterambere rirambye. Mu izina ry'ubutore indatirwabahizi mu karere ka Huye bagira bati dukorane umurava dutere imbere. Mwakoze cyane, turabashimiye mwebwe mwabashije gukurikira iki cyegeranyo. Mwari kumwe na Icyuzuzo TV, ijwi ry'umuhinzi n'umworozi.